Yesu ashimwe bene data. Mena. Umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo turabishimira Imana kubera ko uyu ni umwanya ukomeye. Ni umwanya ukomeye mu myanya igize amateraniro ngewe mwita umwanya nyamukuru kubera ko Imana ibigiye kuvuga. Reka rero dutuze twumve icyo Imana itubwira muri aka kanya. Twumve icyo iba yaduhamagariye. Imana niyo iduhamagara kuza mu materaniro nk'uku ikaturarika, kandi icyo nyikundira ni umubyeyi mwiza, ntabwo igirarikira abana bayo ubusa. Oya, haba hari impamvu, haba hari icyo yaduteganyirije, haba hari icyo ushaka kutubwira, haba hari icyo ushaka kutwigisha, kubera ko mu buzima duhora twiga. Ubuzima duhora twiga, kandi kwiga ni byiza, kunguka ubwenge ni byiza. Salomo yakunze kubivugaho cyane, avuga akamaro k'ubwenge. Avuga akamaro k'ubwenge, akamaro ko kuba umunyabwenge, akamaro ko kunguka ubwenge. Ubwenge arabutaka. Niyo mpamvu rero Imana ihora itwigisha, ihora itwungura ubwenge. Imana ishimwe. Uyu mwanya w'ijambo ry'Imana rero ndawukunda kubera ko twunguka ubwenge. Twunguka ubwenge, narabibonye haba mu buryo bw'umwuka twunguka ubwenge, no mu buryo busanzwe bw'imibereho yacu ya buri munsi twunguka ubwenge. Mena. Umuntu akamenya uko yifata, umuntu akamenya uko agenda, umuntu akamenya uko avuga, umuntu akamenya uko abana n'abandi, umuntu akamenya uko yitwara mu minsi nk'iyi duhagazemo. Imana itugirire neza. Ni byiza rero guhora twunguka. Guhora twunguka ubwenge, guhora twiga, guhora twigishwa. Ni byiza ko twiga kandi tukamenya. Tukava ku cyiciro tukagera ku kindi, tukava ku cyiciro tukagera ku kindi. Byaba bibabaje niba umuntu ahora yiga, agahora yiga ijambo ry'Imana, kuva muri za mirongo ingahe yiga ijambo ry'Imana, ariko ntahinduke. Ntatere intambwe ngo ave ku cyiciro agere ku kindi, ave ku cyiciro agere ku kindi. Byaba bibabaje. Uwo ntabwo yaba ari umunyabwenge. Imana idufashe. Ijambo ry'Imana rero riratwigisha, rikaduha ubwenge, rigatuma tubaho neza. Mbere yo kwinjira mu by'uyu munsi rero Imana yampaye, reka dusenge. Mana turagushima kuko ugira neza bugacya bukira. Uri Imana idukunda urukundo rwinshi. Uri Imana iturinda, Imana itugirira imbabazi, Imana itwitaho. Turagushima rero ko watuzanye mu nzu yawe, kubw'umuteguro wawe mwiza, kubw'umugambi wawe mwiza, kubera ko uri umubyeyi, iyo waduhamagaye nk'uko haba hari icyo waduhamagariye, ushaka kutwigisha. Duciye bugufi imbere yawe Mana, duteze amatwi ijambo ryawe, reka rimanukane imbaraga zo kutwigisha no kutugira ushaka ko tubaho. Njye wagize igikoresho rero cyo kuvuga Mana, nciye bugufi, ntabari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru, byose bisajye mu izina rya Yesu. Amena. Amena. Ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi turayisoma mu butumwa bwiza kwa bwanditswe na Yohana, igice ni cya 12, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 11. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu asigwa amavuta na Mariya. Nuko hasigaye iminsi itandatu Pasika ikaba, Yesu ajya i Betaniya aho Lazaro uwo Yesu yazuye yabaga. Bamutekerayo ibyo kurya bya nijoro. Marita arahereza, kandi na Lazaro yari umwe mu bicaranye na Yesu basangira. Mariya yenda igice cy'indatira y'amavuta meza nk'amadahano y'agati kitwa narada y'igiciro cyinshi cyane, ayasiga ku birenge bya Yesu abihanaguza umusatsi we. Inzu yose itamamo ayo mavuta.
Nuko Yuda Iskarioti umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira aravuga ati niki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene? Icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo nuko yari umujura kandi ari we wari ufite umufuka w'impiya akiba ibyo babikagamo. Yesu aravuga ati nimumureke ayabikire umunsi nzahambwa, kuko abakene muri kumwe nabo iteka ariko njyeweho ntituri kumwe iteka. Abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari baraza icyakora si kubwa Yesu gusa, ahubwo no kugira ngo barebe na Lazaro yazuye. Nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe, kuko Abayuda benshi babavagamo kubwe bakizera Yesu. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana Imana yatugeneye kuri uyu munsi. Birashoboka ko bamwe muri twe bari basanzwe barizi, ariko ijambo ry'Imana ntirisaza. Ijambo ry'Imana ni ryo kurya, ijambo ry'Imana rihora ririshya, ijambo ry'Imana rihora mu imbaraga, ijambo ry'Imana rirakomeye. Niyo wari usanzwe urizi rikaza ribahaba hari impamvu. Ibyo bivuga kenshi ko tugomba gukunda ijambo ry'Imana cyane, kuko harimo ibanga. Harimo ibanga mu ijambo ry'Imana, harimo ibanga. Yesu asigwa amavuta na Mariya. Uyu muryango wa Mariya na Marita na Lazaro wari umuryango ukunda Imana cyane. Aba bantu barabakristo, aba bantu bakundaga Yesu bakabigaragaza mu mibereho yabo, mu buzima bwabo bwa buri munsi, mu byo bakoraga byose barabakristo. Wari umuryango w'intangarugero, muryango ukunda Imana, muryango ukorera Imana. Imibereho yabo, ubuzima bwabo, imitekerereze yabo bayihozaga ku mwami Yesu. Kubera ko ijambo ry'Imana turabisoma iby'uyu muryango wa Lazaro na bashiki be, uburyo Lazaro yari inshuti ya Yesu. Lazaro yari inshuti ya Yesu cyane, yakundaga Yesu, Yesu nawe akamukunda. Mwene data, reka nkubwire, iyo ukunda Yesu nawe aragukunda. Imana ishimwe. Iyo ukunda Yesu n'umutima wawe wose, ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, ibitekerezo byawe bigahora kuri Yesu no kumukorera no kumukunda no gukunda ijambo rye no kuryamamaza no kurishyira mu bikorwa no kumwumvira, Yesu nawe aragukunda. Amen. Uyu muryango rero wa Lazaro na bashiki be bari abantu bakunda Yesu cyane, bagakunda Yesu, bagakunda kumwumva, bagakunda kujya aho ari ngo batege amatwi ibyo avuga, bagakunda kumutumira iwabo ngo bamwakire bamugaburire, bagakunda kumuha icumbi. Bakundaga Yesu. Ibi bitubere isomo. Icyadi imiryango yacu ikaba ari imiryango ikunda Yesu, imukorera, imuvugaho, imwumva ijambo rye, ikurikiza inyigisho ze. Yesu ni cyadushakaho. Uyu muryango wa Lazaro na bashiki be Marita na Mariya utubera urugero rwiza rwo gukunda Imana, rwo gukunda Yesu. Imana itugirire neza. Ngo hari yasigaye iminsi 6 pasika ikaba, Yesu agiye Betaniya aho Lazaro uwo yazuye yabaga. Urumva nawe yarabakundaga cyane, ajyayo. Yatangiye kugera mu minsi itoroshye, minsi ya Pasika. Inama ziri gukicikana hirya no hino zo kumwica, bamugambanira basaze. Heya manama bararara bataryamye. Ari mu bihe bigoye kandi arabizi neza. Ibiri gukorwa arabizi, biri kumukorerwaho arabizi, abari kumugambanira arabazi, bari gucira imigambi buryo bazamwica arabazi. Ariko aracyakora. No mu bihe nk'ibyo bimugoye aracyakora. Ajya Betaniya kwa Lazaro inshuti ye na Mariya na Marita, inshuti ze, yarabakundaga cyane. Ajyayo baramwakira, baramwakira.
bamutekera ibyo kurya bya ninjoro. Marita arahereza, kandi na Lazaro yari umwe mu bicaranye na Yesu basangira. Mariya yenda igice cy'indatira cy'amavuta meza nk'amadahano y'agati kitwa narada, igiciro cyinshi cyane, ayasiga ku birenge bya Yesu, abihanaguza umusatsi we, inzu yose itamamo ayo mavuta. Igitangaza gikomeye cyane, nakubwiye ngo uyu muryango wakundaga Yesu cyane, baramukundaga cyane cyane, ubuzima bwe bwabo bwose bari baramuhaye Yesu, nta kindi batekerezaga bakoreraga Yesu. Mariya wa wundi na mbere wahisemo umugabane mwiza wo kuza kwicara ku birenge bya Yesu. Igihe Marita yari mateka shyashyana, Mariya akaza kwicara ku birenge bya Yesu kumva ijambo rye. Nanone kuri uyu munsi Yesu yabasuye, bari kumwakira bamugabira, asubira kuri bya birenge. Haleluya, amen. Bene data, tujye ku birenge bya Yesu, tuhapfukame ku birenge bye. Hari ibanga, aragenda nanone kuri bya birenge, afata amavuta y'igiciro cyinshi cyane ahenze, ahumura neza, ayasuka ku birenge bye, ahanaguza imisatsi ye. Yaramukundaga, mana yanjye, yaramukundaga. Bantu bayoberwa ibibaye, bamubona nk'umusazi, uriya ari mu biki? Ese buriya uriya ari mu biki? Biriya bintu ari gusuka kuri Yesu ni ibiki? Ese buriya guhanaguza imisatsi, ubundi abandi bahanaguza imisatsi? Reka nkubwire mwene data, hari igihe ibikorwa byawe bamwe baba batanabisobanukiwe, ariko ufite ibanga. Hari ibyo urimo bamwe baba batanabisobanukiwe, ariko ufite ibanga na Yesu. Mwene data, ujyigenda ibanga na Yesu, ugira ibyo umukorera bihambaye bituma abantu banabona ko rwose pe wamwimariyemo uwo mwami wacu Yesu. Ahanaguza imisatsi ye, inzu yose itamama ayo mavuta, abantu baratangara cyane. Haboneka uwitwa Yuda, ba Yuda se, haboneka uwitwa Yuda Iskariyoti, umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira. Aravuga ati, niyo gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene. Umvugo ryaryo, umva kwishushanya, umva kwiyoberanya, ubwo ngo niwe ugiye mukuri yewe. Afashe na ari abantu bajya bafata amagambo akavuga ukumva nta kintu avuze, nukumva mu by'ukuri ibyo avuga ntacyo binagamije. Ubwenge bw'abantu muri iyi minsi nagahuruka akavuga kandi bakarafite, se mu by'ukuri yavuze iki? Ubusi ibi yavuze biraganisha Yuda nawe, kuko yari umujura ngo ariwe ubika impiya, ariwe ufite umufuka, yirirwa yanyereza, yirirwa yarya kashikashi, yirirwa yihishahisha ayarya. Abonye ya mavuta asuka ku birenge bya Yesu, umujinya uramwica. Ngo ibi ni ibiki? Ngo aya mavuta yagombaga kugurishwa, impiya zo gufasha abakene, wapi? Arabivuga ku munwa ariko si ku mutima we uri umeze. Hari abantu bavuga ibintu ku munwa gusa, ariko mu mutima atari ko batekereza, ni ikibazo gikomeye. Kandi atekereje abakene, ari kubwira abantu ko yumva rwose yafasha abakene, kandi wapi? Ntabimurimo, ahubwo arareba inyungu ze, arayabaze. Uko ngenda nyereza nayo arayabaze. Ayuda, Imana ibababarire, nayo arayabaze. Biranamubabaje cyane, arayabaze, biramubabaje. Aya mavuta yagombaga kugurishwa, impiya nazo bakazizana nkazibika, nkabigenza nk'uko njye mbigenza, nkabikora nk'uko njye mbikora, uko yabikoraga, uko yanyerezaga, uko yaryaga, uko yubaga, rwihishwa. Ari abantu bamenyeye gukora rwihishwa. Yesu aba yamutahuye, ngo icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo ni uko yari umujura, kandi ari we wari ufite umufuka w'impiya
akiba ibyo babikagamo mujura Yuda yari umujura yari umujura yari umugambanyi yari mubi na muntu ukora icyaha kimwe byose byari bimwirunze yari umujura yari umugambanyi yari umugome Yuda buriya ni ariko yarabyishyuye yapfuye imbere ya Yesu yagambaniye Yesu arangiza apfa mbere ye icyo ni cyo gihembo cy'ababi igihembo cy'abanyabyaha yagambaniye Yesu arangiza apfa mbere ye ikibazo gikomeye yari umujura Yesu aravuga ati nimumureke ayabikire umunsi nzahambwa kuko abakene muri kumwe nabiteka ariko njyewe ntituri kumwe iteka Yesu Yesu uzukuri Yesu uzukuri Yesu ureba mu mitima akamenya ko Yuda ari umujura ari umugambanya akabimenya akamenya ko Mariya afite urukundo rwinshi kwasutse ayo mavuta ku birenge by'akahanaguza umusatsi we Yesu akabimenya Yesu azi byose Abati ni mumureke. Maria ni mumureke. Icyakoze kizahora kibukwa iteka ryose. Kandi agikoranye urukundo. Ashiramo ijambo batasobanukiwe. Ngo yabiki umunsi nzahambwa. Ibyo byari inzozi kuri bo ntabwo babashaka kubitahura. Ariko yari azi igihe agiye kwinjiramo cyo kwicwa urupfu rubi kugeza ubwahambwa. Ntabyo bari gutahura Imana idufashe aravuga ati abakene muri kumwe n'ab'iminsi yose niba mufite umutima wo kubafasha muzabafasha ariko uyu ni mu mureke icyakoze kirazwe abakene muzabafasha muri kumwe igihe cyose na n'uyu munsi abakene turi kumwe na n'uyu munsi abakene barahari na n'uyu munsi abadukeneye barahari nibyo Yesu yavuze bakene muri kumwe n'abiteka ryose atari ko njyewe ntabwo turi kumwe igihe cyose yarazi ibigiye gukurikiraho byose mwene data bakene nawe uyu munsi barahari abo wafasha barahari abagukeneye barahari aho wazirikane Imana itwigishe ngo abantu benshi b'Abayuda bamenye ko hari baraza icyakora si ku bwa Yesu gusa ahubwo no kugira ngo barebe na Lazaro yazuye barahurura ngo batazamwe na Yesu gusa bafite n'amatsiko yo kureba Lazaro wazutse abantu bakundi bitangaza ibintu bikubita bigasakuza bikanya abantu barabikunda cyane benshi ngo ntabwo bari baje kureba Yesu gusa ahubwo bari baje no kureba Lazaro wazutse Lazaro Imana yamukoreye igitangaza gikomeye cyane gituma abantu bahurura kikaboneka hari n'Imana igikora abantu bakareba hari ibitangaza Imana iracyabikorana n'uyu munsi Yesu ko yararesho ni ko ari n'uyu munsi ni nako azahora iteka ryose umwami Imana ishimwe aracyakora ibitangaza na n'uyu munsi aracyabikora Imana yacu ishimwe umwami w'ibitangaza yazuye Lazaro amaze kane mu mva abantu barahurura bajya kureba Lazaro wazutse bene data bani gukorera igitangaza abantu bakibone Mana ishimwe Mana igikora ibitangaza tukabibona n'amaso yacu nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe kuko Abayuda benshi babavagaho kubwe bakizera Yesu nabyumvire ubwo abantu bari guhurura bajya kureba Yesu no kumwizera ubwo bari kujya kureba Lazaro no gushima uburyo yazutse abatambyi bakuru bari mu nama zo kwica Yesu bongeraho no kuvuga ngo na Lazaro nawe tumwice kuko nawe ari mu bituma abantu batuvaho batambyi bakuru batambyi bakuru bari mu nama bari mu bugambanyi bw'uburyo bazica Yesu
bashiramo na Lazaro kubera ko Imana yamukoreye igitangaza. Mwene data, Imana nizajya igukorera igitangaza, ujye uba maso kuko igihe Satani biramurakaza agashaka kuguhemukira. Hanicyo bishaka kutwigisha, Imana nigukorera ibitangaza bikagaragara bigafatika, ujye uba maso kandi wirinde, kubera ko Satani ni umugome. Icyo gihagurutse abanyeshyari bakakurwanya, bagashaka kuburyo rwose bagukuraho. Ubu Satani agira abantu yaremyemo kwanga ibyiza, kwanga amahoro, kwanga iterambere ry'abandi, kwanga imigisha y'abandi. Hari abantu Satani yatureninze cyane, arabatreninga nabo baremera. Ikibazo gikomeye. Mwene data, Imana nigushyigikira, ikaguha ijambo, ikagushyigikira, ujye unirinda. Ujye unirinda. Ngabatambyi bakora amanama yo kwica Lazaro nawe, nawe ngo bamwice kubera ko Yesu yamuzuye, kubera ko Yesu yamukoreye igitangaza gikomeye cyane, nabo baramugambanira ngo bamwice. Jambo ry'Imana riri kutuburira, Imana nigukorera ibitangaza, ntuzagire ngo abantu bose muri kumwe, ntuzagire ngo bose murishimanye. Oya, hari abantu Satani yakoreye yatreninze cyane, nabo baramwemerera banga ibyiza by'abandi. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Imana nikugirira neza, ujye ushima n'ibyiza, ariko ushyiremo no kwirinda. Iri ni ijambo ry'Imana. Lazaro mu by'ukuri nta kosa yari yakoze, Lazaro nta cyaha yari yakoze, gusa yari yagiriwe ubuntu. Imana iramuzura, Yesu aramuzura, yari inshuti ye cyane, Yesu yakundaga uyu muryango cyane. Ariko kuba Yesu amuzuye, abatambyi barashaka kumwica. Nta kosa yakoze, oya, nta kosa yakoze, gusa nuko yagiriwe ubuntu n'Imana. Imana itugirire neza. Bene data, Imana ibahumurije ku ijambo ry'Imana. Ariko ahangaha ijambo ry'Imana riravuga ngo dukunde Yesu. Uyu muryango wa Lazaro, Marita na Maria bakundaga Yesu cyane, bakundaga Yesu, bamukoreraga umugisha, baramutekeraga, baramwakiraga mu rugo iwabo, baganiraga nawe, bamutegaga amatwi, baramukundaga pe. Nawe abigaragaza azura Lazaro, yari amaze iminsi ine aramuzura. Maria biramurenga. Hari igihe Imana igukorera ikintu, Mana yanjye, bikakurenga. Maria byaramurenze, muri we hajyamo Yesu. Kandi koko Yesu wazuye Lazaro musaza wabo, akongera akaza akabana nawo. Maria byaramurenze, yumvaga ibintu byose yabikorera Yesu. Fata amavuta yasuka ku birenge, aryama hasi ahanaguza imisatsi ye, yumvaga bitanahagije. Hari igihe Imana igukoreye ibintu ukabura ikintu ukora, ukumva ibyo uri gukora byose ntibihagije. Yesu ni mwiza. Amen. Yesu ni mwiza, Yesu agira neza, Yesu aradukunda, ni umunyembabazi nyinshi. Yesu ni mwiza. Uyu muryango wa Lazaro na bashiki be yabakoreye ikintu cyiza cyane mu buzima, birabarenga. Birabarenga. Maria ryama hasi ahanaguza imisatsi, Mana yanjye, birashimishije. Kwa kundi kumva ko rwose pe ukunze Yesu, uzirikana ibyo yakoze, kandi uzahora wizirikana igihe cyose. Bene data, tujye tuzirikana ibyo Imana yadukoreye, tuzirikana aho yadukuye, tuzirikana aho itugejeje, tuzirikana imirimo ye. Natwe tukunde Yesu uko ushoboye, ujye umuvuga neza. Imana ibahe umugisha bwo gukurikira ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo rifite umumaro mwinshi, ni ijambo rikomeye. Turarikunda kandi tuzakomeza twikunde. Uko Imana izadushoboza, tuzadukomeza turi basangize. Reka dusenge.
Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye ritweretse uyu muryango wa Lazaro na bashikibe uburyo mwami Yesu bagukundaga kandi n'uburyo nawe wabakundaga. Mana udushoboze kugukunda kuko nawe uradukunda turabizi. Ibyo dukoreye ni byinshi kuturinda mana kutwitaho. Ibyo ukora ni byinshi mana natwe uduhe kubizirikana uduhe kugukunda mana. Maria yasutse amavuta ku birenge byawe abihanaguza umusatsi we yari afite urukundo rwinshi cyane yarazirikanaga n'ukuri yakoze iby'ubutwari. Natwe rero uwo mutima wo gukora iby'ubutwari kugukunda mana no gukora ibyo ushaka no gukora ibigushimisha uwo mutima uduteremo mana mutanga bugingo kugira ngo turusheho kuguhesha icyubahiro. Urakoze rero reka abazumvira ijambo mana n'abari kuryumva ribagirire umumaro rigiraho ridukura naho ridushyitsa imitima yacu nyurwe kandi n'ukuri twishimire kubana nawe Yesu igihe cyose tugukunde kuko nawe uradukunda. Urakoze rero icyubahiro cyose turakiguhaye byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.